Bene data bakundwa b'umwami Yesu Kristo, mwese abakurikira izi nyigisho tubahaye ikaze mu biganiro bya Saveur Divine. Ibi biganiro mu bitegurirwa n'abavugabutumwa bwiza batandukanye, akaba ari umuhamagaro ugendera ku ijambo ry'Imana byanditse mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 24 umurongo wa 14. Kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose ngo bube ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, nibwo imperuka izahera ko ize. Ibi biganiro mubikurikira ku channel ya YouTube yitwa Saveur Divine. Tubifurije kugubwa neza. Imana Data ari nayo so ibaho umugisha. Ndabasuhuje bene data bakundwa bakurikira ikiganiro Saveur Divine. Imana y'amahoro nibahe umugisha. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kongera kuba muri uyu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana. Imana ishimwe itwongera uyu munsi ku yari isanzwe yacu yo kubaho, ihabwa icyubahiro. Ndi Odette Kandama mu kiganiro Saveur Divine. Muri kino cyumweru turimo turaganira ku bwami bw'Imana cyangwa ubwami bwo mu ijuru. Nibyo turimo tuganiraho muri kino cyumweru. Narinje kukubwira rero ngo intwarane zonyine nizo zizaragwa ubwami bw'Imana. Mu nkundere dusome mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 6 umurongo wa 33. Handitswe ngo ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Dukomeze dusome no mu bice 11 by'icyo gitabo umurongo wa 12, no kuvuga ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo 11 nyine umurongo wa 12. Handitswe ngo uhereye ku gihe cya Yohana umubatiza ukageza none ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa, intwarane zibugishamo imbaraga. Imana niba umugisha mu izina rya Yesu. Turi kuvuga ku bwami bw'Imana cyangwa ubwami bw'ijuru. Yesu yigishije abigishwa be gusenga babimusabye, baramubwiye ngo twigishe gusenga. Arangije arababwira ngo nimusenga mujye muvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, ubwami bwawe buze. Ubwami bw'Imana. Ubu bwami bw'Imana, umuntu witwa Yohana wari integuza ya Yesu yaje yigisha ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Ubu bwami bw'Imana buri hejuru y'ibintu byose. Aza yigisha ngo ubwami bw'Imana nimwihane kuko buri hafi. Yategurizaga Yesu nawe aje akomereza hahandi, nawe asubiramo bwa butumwa arabukomeza, kuko ubutumwa bw'ubwami bw'Imana nibwo bwonyine bukwiriye kuvugwa, nibwo bufite agaciro, ngo ubwami bw'Imana nibwo bukwiriye kuvugwa. Yesu nawe akomeza kwigisha ngo nimwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Yesu amaze kujya mu ijuru abisigira intumwa nazo zirakomeza zibwiriza ubutumwa bw'ubwami bw'Imana. Intumwa zikorera Imana, zikora umurimo, zirangije zisoza urugendo, hanyuma natwe turasigara. Natwe turimo turavuga ngo ubwami bw'Imana, ubwami bwawe nibuze. Turimo turavuga ngo mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Turimo turavuga ngo ubwo bwami bw'Imana buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamo imbaraga. Ubwami bw'Imana bubuze. Mbese iyo bavuze ngo ubwami bw'Imana buze, baba bavuze gute? Bashatse kuvuga iki? Twarabivuze ubwo twavugaga kuri iryo sengesho rya Data wa twese. Yesu yigisha abigishwa be gusenga. Iyo tuvuze ngo ubwami bw'Imana nibuze, ubwami bwawe buze, ni nkaho twakavuze ngo Mana ngwino uze, ngwino utegeke, ngwino uganze. Ubwami bw'Imana ni Imana ubwayo iza igakora, igategeka.
kandi iyo ubu bwami nyine ni ukuvuga iyi Mana yikugezemo, ibintu byose birahinduka. Iyo ubwami buje, bavuze ngo ubwami buze, ubwami bw'Imana ni Imana ubwayo, kandi Imana ikorera mu mutima w'abantu bayo. Ubwo bwami bw'Imana bukorera mu mutima cyangwa mu mitima y'abantu bayo. Imana ishimwe. Mwibuka ko Yesu yigeze aravuga ngo umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye, na Data azamukunda, tuzaza aho ari. Jyewe na Data n'Umwuka Wera tuzaza aho ari, tugumane nawe. Ni ukuvuga ngo umuntu nankunda akitondera amategeko y'Imana, Data azamukunda, noneho ubwami bw'Imana buzaza muri we, kuko jyewe na Data n'Umwuka Wera tuzaza tube muri we. Ubwami buba bwaje mu muntu. Iyo buje ni uko Imana ubwayo aba ariyo ije. Imana ishimwe. Rero ndumva ntazi ibyo navuga n'ibyo nareka, kuko ndumva ibinyuzuye ari byinshi, ariko ikintu cy'ingenzi kugira ngo ubwami bw'Imana bukorere muri wowe, ikintu cy'ingenzi cyangombwa kugira ngo ubwami bw'Imana buze muri wowe, ni cya kindi Yohana yabwiraga abantu, akababwira ngo nimwihane, ubwami bw'Imana buri hafi. Yesu aje abwira abantu, akajya yigisha abantu ngo nimwihane, ubwami bw'Imana buri hafi. Intumwa zije, Yesu amaze kujya mu ijuru, zisigara zibwira abantu ngo nimwihane, ubwami bw'Imana buri hafi. Natwe turimo tuvuga ubu, nanjye ndimo mvuga, ndakubwiye ngo nshuti yanjye, ndaguhendahenda ngo wihane, ubwami bw'Imana buri hafi. Kondisiyo ndakuka ya mbere ya ngombwa kugira ngo ubu bwami bw'Imana buze muri wowe, kugira ngo Imana izeture muri wowe, nuko umuntu yihana. Imana nibaha umugisha. Yesu rero abwira abantu nk'uko Matayo yabyanditse hano mu bice 6, arababwira ngo mubanze. Hari ikibanza, hariho ibibanza n'ibikurikiraho. Arababwira ibintu bibiri by'ingenzi. Arababwira ngo mushake ubwami bw'Imana, mwemerere Imana, mwihane, Imana iziture muri mwebwe. Icya kabiri arababwira ngo mushake no gukiranuka. Ibindi, ibyo byose bavugaga ibyo kurya, bakavuga imyambaro, ibifatika, bari bamaze kubivuga haruguru. Yesu arababwira ngo umva, ahubwo ni mubanze mushake ubwami bw'Imana, mwemerere Imana izitegekere mu mitima yanyu, mwihane kugira ngo ibone uko iziture muri mwe. Mushake ubwami, mushake Imana, mushake gukiranuka, ibyo bindi muzabyongererwa. Imana ishimwe. Hanyuma rero ageze muri iki gice cya 11 cy'ubutumwa bwa Matayo, noneho arababwira ngo umva, uhereye ku gihe cya Yohana Umubatiza. Mbere ya Yohana Umubatiza havugaga iby'amategeko ya Mose, ariko ngo Yohana Umubatiza uhereye ku gihe cye ukagerana n'uyu munsi, mumenye yuko hariho ubwami bw'Imana buri kuvugwa. Nibwo bwavuzwe ku gihe cya Yohana Umubatiza, burakomezana n'uyu munsi, n'ubwami bw'Imana. Kugira rero ngo bujyemo ni ugutwarana, intwarane zibugishamo imbaraga. Nshuti z'Imana, nshuti zanjye bakundwa munyumva, ubwami bw'Imana ntabwo ari ubw'abantu badasenga. Oya, ubwami bw'Imana ni ubw'abantu bakunda gusenga no kwihana ibyaha bagatandukana n'isi. Ubwami bw'Imana ni ubw'abantu bihannye bakareka ibyaha n'ibisa nabyo. Ubwami bw'Imana ni ubw'abantu bitandukanije n'ibya kamere y'umubiri, bakemera kuba bapfa bazize gukiranuka, bakemera kuba bapfa ariko ntibakore ibyaha, ariko ntibiyanduze, ariko ntibababaze umuremyi wabo. Imana ishimwe. Niki Imana idushakaho kugira ngo twitandukanye n'isi, dukunde Imana, dukunde ijambo ryayo, ntituba abanyabute, ahubwo dushishikarire gukora ibyo tubwirwa n'Imana ihoraho, n'ibyo tubwirwa mu ijambo ryayo. Dushishikarire guha ubugingo bwacu Yesu ababumuhaye, dushishikarire kubana nawe no gukunda gusoma ijambo ry'Imana no gusenga kugira ngo tuganire nawe.
turwane intambara nziza yo gukiranuka. Ubwami bw'Imana ni ubwa bene abo. Inshuti zanjye, ubwami bw'Imana bukwiriye abantu bameze nka ba Yozefu, ba nyirabuja batereta bakabereka faveri bazabaha, bakavuga ngo turanze. Mu bice 39 by'Itangiriro nuhasoma uzabona ko Yozefu yavuze ngo ndanze. Ubwami bw'Imana ni ubw'abantu bameze nka ba Yozefu. Ubwami bw'Imana nubwo abagabo bameze nka ba Natani, wa wundi wasanze Dawidi ari kumubwira uburyo hariho umuntu wahemutse mu gihugu. Dawidi yari amaze kwica Uriya, hanyuma atwara umugore we. Yabanje gutwara umugore we, arangije mu guhisha icyaha bituma yicisha umugabo we kugira ngo ahishe icyaha cye. Yarabimusobanurira. Dawidi ati niba hariho umuntu mu gihugu cyanjye umeze nk'uwo ntakwiriye kubaho. Natani aratinyuka ashira amanga, arabivuga nubwo yanazi ko byashobora kumukuta ubuzima bwe. Aravuga ngo Nyagasani, uwo muntu ni wowe. Ubwami bw'Imana bukwiye abantu bameze nka ba Natani. Mana nishimwe. Ubwami bw'Imana bukwiye abantu bameze nka ba Moridekayi. Hamana abwira ngo pfukamanu, upfukame n'icyo ukwiye gupfukamirwa, bagahamya ngo ya tuzapfukamira Imana ihoraho yo mu ijuru nubwo byagukuta ubuzima bwawe. Muza amakuru ya Marodoshe ya Moridekayi uko byagenze. Ubwami bw'Imana bukwiye abagabo bameze nka ba Eliya. Eliya utinyuka akajya kwa Ahabu na Jezebeli ababajwe n'ibyaha biri kuhakorerwa, agatinyuka akavuga ngo naho byankuta amagara yanjye ariko ndatinyutse kubw'ishyaka ry'Imana riri muri njye. Ubwami bw'Imana ni ubwa bene abo. Inshuti zanjye, intwarane gusa nizo zizaraga ubwami bw'Imana. Ndaguhendahenda ngo utwarane urwanda intambara yo kwizera ukiranuke. Bibiliya igitubwira ngo ushaka gukurikira Kristo yiyange yikorera umusaraba we amukurikire. Ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe ku bwa Kristo niwe uzabubona. Tandukana n'isi, womatane na Kristo, uhirimbane. Niyo wasonza, niyo wabona kugiye kuburara, ariko ukavuga uti ntabwo nahemuka. Ubwami bw'Imana nubwo abapfakazi bihanganye bavuga ngo turaburara ariko ntiduhemukira Imana, ntabwo tujya mu busambanyi. Ubwami bw'Imana nubwo abagore bameze nka ba Debora, hahandi umwami Baraka adashobora kujya gutabara akavuga ngo Debora nitutajyana sinjyayo. Debora ati ndaje tujyane. Ubwami bw'Imana nubwo abameze batyo. Ubwami bw'Imana nubwo abagore bameze nka ba Rusi womatanye na nyirabukwe. Ubwami bw'Imana nubwo abomatana n'Imana, nubwo nta nyungu yindi baba babona ifatika nkuko Rusi yomatanye na nyirabukwe nta yindi nyungu amubonamo. Mana nibaho umugisha, ni womatana na Kristo uzaba mwuka umwe nawe. Tandukana n'isi, womatane na Kristo, uhirimbane urwana intambara yo kwizera. Ubwami bw'Imana nubwo intwarane zonyine nizo zizaburamo. Imana nibaho umugisha mu izina rya Yesu.